nitoleye msama niokoe na jalibo uninde hata mwisho unitwae kwako juu. Aha, utugire neza cyane kudutaramira. Murakoze cyane. Ndakeka ko abantu benshi bakuzi kandi bagukunda bishimye. Murakoze. Kandi dukoze ku mutima cyane. Ariko ari indirimbo wahimbye ivuga ngo amaraso ya Yesu ni meza. Ikomeza nyine. Kene ngo niwe nyirayo. Amaraso ya Yesu ni meza. Ariko wayitekeje mu muhe mwaka n'igihe ki? Imaze imyaka 15 ni myinshi. Ni myinshi. Ngaho tukorera twumve. Amaraso ya Yesu ni meza. Amaraso ya Yesu ni meza. Amaraso ya Yesu ni meza. Arabohora ayo maraso ya Yesu ni meza. Hallelujah. Amaraso ya Yesu ni meza. Amaraso ya Yesu ni meza. Amaraso ya Yesu ni meza. Arabohora ayo maraso ya Yesu ni meza. Hallelujah. Arahandu sisi dushi ayo maraso ya Yesu yatubatuye twirata. Ayo maraso ya Yesu yagacicho iteka nzahora nashima. Oh, iteka nzahora oranyarata dushima yo maraso ya Yesu yatubatuye twirata. Yo maraso ya Yesu yagacicho iteka nza ora nashima. Oh, ite kansa ora nyarata. Ese si meza. Ugira ngo ibikombe bingahe? Ibikombe by'iki? Byo gushimirwa. Tubihoramo. Imana ihore tugenera ibikombe buri uko tuyinejeje. Imana ishimwe cyane. Cyane. Imana igomba gushimwa cyane. Hari indirimbo wigeze no kumbwira ubuhamya bwawe noneho. Nimba uraza no kubivuga n'abantu babyumve. Mu bunyerere mfata ukuboko ahatari ikiraro urahanyambutsa. Kundi tangira raba ngo nubwo nzabandi mu bitotsi byinshi mfite indege nk'ene munaniro. Ariko ni ndi bibiri ryawe. Izo ni zibiri. Aravanga indirimbo. Iyo ngiyo ni indirimbo kwayo indi nayo ni ukwayo ziratandukanye. Kandi ni icyerekezo cyazo nyine cyangwa se ubusobanuro bwabyo buratandukanye. Ngambwira kuri yayo ndi ugeze kwimbwira n'ubundi. Ehe. Ivuga ngo nubwo nzabandi mu bitotsi. Nubwo nzabandi mu bitotsi byinshi. Nzakambakamba. Iyi ndirimbo rero yaje mu rukerero. Ari nararanye gahunda yo kuzukira mu kazi, nari mfite akazi kenshi.
hanyuma ariko ngira na gahunda yo kuvuga ngo turi buzuke kare nyine dusenge nyine nk'umuryango nuko hanyuma rero turabiragana nyine na madam amasaha yo gusenga ageze rero wacu nyine arambyutsa ngo dusenge numva anzutsa ndi mu bitotsi bya bindi byinshi cyane byinshi cyane utoshobora ku no ndambwa ati wakwihanganye gasinzira iminota mikeye hanyuma ngitangara gusinzira noneho mfita numva hari ikintu kindeze inspiration ijwi ritari zivuga ngo nubwo nzaba ni mu bitotsi byinshi mfite intege nke n'umunaniro ariko ni numva ijwi ryawe Yesu nzitaba nti karame nahise nzuka nukuvuga ngo ni muri wowe haba umuntu wari uririmba mbese niyo cyane cyane nukuvuga ngo akantu gatoya nyine yo kwanga so kakanezeza cyangwa se kakanambabaza zose bibaho hazi indirimbo hazi indirimbo kabisa nukuvuga ngo indirimbo zose nandika cyangwa se nkora ziba zifite impamvu mbese message zawe zose ziba mu ndirimbo cyane hari indirimbo sinzi nimba uzi indirimbo zose wahimbye kubera ko iwenda izi harize wanditse zanditse ku makorali ejo mundi nabonye repertoire bavuze ko zigeze mu ndirimbo hafi igihumbi ngira ngo ariko nimba arizo bashe kura sinzi ari ndirimbo ivuga ngo ni japone mewa na muzigo unipumuzisha ni japo pigwa na vita vikali unifariji Yesu mwana wangu narayoki Yandirimbo. Ese kwirepeta. Ni Japone mewa na muzigo unipumzisha. Ni Japopi gwana vita vikali unifariji. Yesu mwamba wangu. Yesu mwamba wangu. Unaweza yote. Tumva ko ari wowe. Tumva ko ari inspiration. Yandirimbo twahimbye turi cangugu. Yego. muri New Jerusalem. Eh. Korari yitwa Banda. Banda. Yeah. Twahimbye kabisa. Icyo gihe. Bari bahamagaye ngo baze dukora n'indirimbo muri studio. Hanyuma ndibuka ko nshobora kuba narabwiye ngo mujye muri kuri mikoro gusa. Iraza. Da ndirimbo itiza kenshi nuko zizi. Kubera iki ukunda kuririmba ibiswahili bimeze gutyo birimo amagambo akomeye cyane. Ah. Ose ndakubwira ngo ni kubera iki niki? Ni kubera Imana. Mana ni ibikora twabazane wa mugabo ni wa mugabo muzi muzamvese muzi cyane uyu niwe dutaramenye kuri Plastone sinzi ikintu abantu bari buvuge kubera ko munyakuri uri umuntu mwiza kandi Imana igumugisha murakoze cyane kandi indirimbo zawe nako indirimbo Imana igende igufasha ku gushira hanze ni indirimbo zitangaje hari nindi ndirimbo nzi ejo bundi nari montegera ejo bundi vubaha irimo guturenginga cyane ku mbuga ivuga ngo naye giswa yo ukoreye nyine ikorari y'urusizi ikorari ya restoration Yesu akitangaza mani ni mara moja tu Yesu akitangaza uhuru ni mara moja tu tuzizi nyine nawe mbese buri buri niba navuga ngo buri mudugudu niba ari buri isibo banza hari n'indirimbo ya indirimbo ni nyinshi maze kwandika ntago zimwe ngena nzivu mbese ntago wazimenye uretse ko wenda kuri radio vize kavuga ati indirimbo nk'iyo ndirimbo nari nkubwiye amaraso twaririmbye kera kera sinari nzi ko nozabonana n'umuntu wenda nyirayo cyangwa se umuntu wayiririmbye nuko ariko nyine ni yakira cyane noneho ino generation yindi nayo irimo indirimbo zawe ufite mbese nk'ibinyejana nkabinga ufite mu indirimbo zawe gusa ziri kugenda zi ubu ngubu gusa muri iyi minsi ndikumva ari bwo ntangiye ubu nyine ngutangiye kuririmba ni bwo express rya jambo ryo muri Bibiliya sinzi wabuze ngo arakoze cameraman mbese nawe ni koko ibaraga cameraman aradukosora bisubira mu kwagutse aravuze ngo ni kare wabwiye yobwesho ngo imbaraga nari ngifite nkiruma afite imyaka 40 none ubwo afite 80 donc imbaraga yumva afite imyaka 80
nibundi ni zimwe nizo yarafite gifite mirongo mbese nawe niko bimeze ubu nyine ni ihendirimbo ikurimo uturanageza hanze mu bitekerezo bitekerezo none uko akanya turimo kubera kubwira gute kubera kuririmbisha gute bo hari indirimbo ya Angel Bora ihari nyine ntirajye hanze irajye hanze ko mu kwezi kumwe cyangwa iz'umwero nka bingahe akusinyiririmba no kwiba kumbuza gusa indirimbo ivuga ivuga ukuntu ngo turi intare Yesu umuntu intare y'umuryango wa Yuda ariko ngo yinjiye muri twebwe natwe duhinduka intare iyo ndirimbo niyo niyo mbese muri niyo gukuririmbamo muri iyi minsi mbese niyo iri kugira aho tubitekereze kuri Angel Bora channel mbese izaba ihari fasha kuririmba indirimbo ivuga ngo Yesu Kristo Bwana wangu una amri na uwezo wa kuziondoa dhambi na takasa roho yangu Diego ni nitoleye msamaha ni okoe na jalibo uninde hata mwisho unitwae kwa kuchu ni nitoleye msamaha ni okoe na jalibo uninde hata mwisho unitwae kwa kuchu ni nitoleye msamaha ni okoe na jalibo uninde hata mwisho unitwae kwa kuchu Hallelujah! Amen! Imana ishimwe cyane turanezerewe muri iki gitaramo cyacu cy'umunsi wa none Munyakuri mu by'ukuri n'iby'agaciro gakomeye cyane ntitwoja mu bigwi byawe ngo tubirangize aya minota dufite ntitwobirangize ariko umaze gutoza amakorali menshi no kuyahugura mu bintu bijanye n'imiririmbire menshi natapfa kugira mu bihugu byinshi karimo wanshokoje nijapolemewa na mizigo unipumuzisha nijapopigwa na vita vikali unifariji Yesu mwamba wangu Yesu mwamba wangu unaweza yote naweza yote Yesu mwamba wangu unaweza yote Yesu mwamba wangu unaweza yote Sawa Imani kumugisha turagushimiye cyane Imani kumugisha Kandi cyane